yitwa tumita Alan avukano ibishushi nabo turakorana umunsi gundi ikore mureba ambaje avuka abana binza binza hari ya ribwisha yozajya mbiyongeye nawe turakorana umunsi gundi uno ni mungu twarakoranye kuva kera mushobora kuba munamwibuka ni colonel niwe ubacungira umutekano hano afite abandi bayobozi bataranga ariko iyo badahari niwe uhagaza nuzagira ikibazo wese naraza kumusaba abahe telefone uzagira ikibazo haba mu gitondo haba saa sita haba nimugoroba yitwa colonel stash uyu twarakoranye nagiye cya mcd kuva icyo gihe dukorana nawe icyo gihe ari lieutenant ubu yabaye colonel ntabwo mwamwakirara ni umugabo mwiza ukundana n'abaturage ufasha abaturage ntimukamugireho ikibazo n'iki n'iki na kimwe azabariyeho haba ku manywa haba nimugoroba niyagira umuhungu wacu wambaye nkanjye ubahohotera uhohotera umuturage nabya fande hari agasirikare tubonye atavuze uretse ko bafite disipline ntabwo wabikora abana bacu ntawabikora twakora aba bashinzwe ntawe murabyumva dufite imigisha rero nyanzayo wowe muriyo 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 neza muriyo munubwire nibu seme munubwire ni ni umunsi w'ibyishimo si byo se kubona ndi kubareba gutya n'abasigaye mu nzu mwishimye mukeye ku maso njyewe birandenze mu by'ukuri tujye kuri icyo kintu cy'umutekano nababwiye ko ari twe ba mbere tugomba kwicungira umutekano mutoto wenu akiambia niwambiye pole tena pole tena pole iby'umutekano ngo iby'umutekano mukeya mubyibagirwe musahawe munasikia vizuri awa munisiki anasema musahawe usalama kidogo mwemuhumure aba bagabo mberetse turakorana aho M23 igenzura hose kuva za bunagana kugera za minuva kugera za kibumba ubu turi na za bicumbi za kibirizi za rwindi za kane tuba turi kumwe nta mupaka dufite n'ejo tuzaba turi kumwe Ngoma turakomeze n'ahandi ndaza kubaganiriza no ku bya politike mbabwire uko ibintu bimeze murabikenera nabyo bikenera ndabibabwira n'uburenganzira bwanyu yisanzureho nabyo ndaza kubibaganiriza ejo murabyumva neza ngo nibambiye pole ngo ntabwo nzongera guhunga niba ibunagana badahunga niba ijumba batarahunze niba ibambo batarahunze za kabizo aho tumaze gukandagira gutya ngo pa nta muturage ugihunga kirazi Mkwaneza na tegwe mkwanu gwafe atugoberera eranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu Gwanga area Democratic Republic of Congo abayekera ba M23 chadachi barabiseko ngabali wamu n'abantu mu kitundu ekimanyiddwa nga Nyanzale Wikeno abayekera bana ba M23 bagena masono kubanga bawamba ekitundu kino ekya Nyanzale Eastern DRC ero kulwanagana kwali kwamanyi wakati wabayekera bana ba M23 nabamu n'ekibinja ekya Wazalendo awamu ne FDRL abayekera bana ba M23 mukulwanagana okwabalukawo okwamanyi mu kitundu kino ekya Nyanzale nga wetwogerera kiri mu mikono gyabwe ekitundu kino bakiwamba Ena kuntunizi ise mabega
kino kibadde kitundu ekimanyiddwa ng'ekyabayeekera ba FDRL era ng'abayeekera bana ba FDRL be bali nga beefuga ekitundu kino ekya Nyanzale era nga bano webadde basinziira okuba nga bakola emirimu gyabwe wabula we twogerera ekitundu kino ekya Nyanzale kiri mukono gy'abayeekera bano aba M23 abayeekera bana ba M23 balabiseeko nga boogera era nga boogera n'abantu ababeera mu kitundu kino ekya Nyanzale era bano bavuddeyo ne bagamba nti ekitundu kino kati we twogerera kiri mu mikono gyabwe bagenda kuuma abantu bano abayeekera bana ba M23 nga buli lukya bawamba areas ez'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo era bano bakyalemeddeko bagamba nti tebajja kukkiriza kubanga bawanika nga deployments zo zikyagenda maso mu Eastern DRC nga amajyo kuva mu South Africa ku eranga ganogo gayingira buli lukya mu gwanga lina lya DRC okulwanyisa abayeekera bano aba M23 wabula abayeekera bano aba M23 bakyakozesa obukugu obw'enjawulo eranga bano bakyawambira ddala info ez'enjawulo mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo.